Kirehe, Mahama, muraho? Ndabashimiye cyane kuba muhangara iri zuba. Nanjye nagize urugendo rwatumye amasaha aba magufi. Ubusanzwe mu by'ingenzi nifuza kubazanira ni ugukoresha igihe neza. Niba rero hari aho twageze tugasanga umuhanda warapfuye, inyuma ntaho bari batubwiye bati hari umuhanda wapfuye, murumva ko byatumye tuyoba. Ariko abatuyoboye bose ndabashimiye ku buryo amasaha mwadutegereje, namwe ndabashimiye. Ngiye kubagezaho, ntabwo ndi butinde cyane nk'uko nari nabiteguye mu gitondo, imigambi nshaka kwiyamamarizaho, kandi ndifuza ko iba iyanyu. Dutangiye urugendo rwa demokarasi, ni ukuvuga gushaka umuyobozi wa manda dutangira ejo bundi nyuma y'amatora. Manda nshya izaba ifite imyaka 5. Ntabwo umuntu ashobora kwitora ngo agende yinjire mu Rugwiro adasabye uruhushya abaturage. Biri mu byanzanye rero namwe kubasaba urwo ruhushya, kandi ndabizeye. Niyo mpamvu mbashimiye ukuntu mbona mu maso muri mu bantu bazavuga bati Urugwiro ruzagira umuyobozi kandi biduturutseho. Hari abagabo batatu, muri bo nitwa Mpayimana Philippe nk'uko babibabwiye. Ejo bundi nariho nkosora umuntu wari yambwira ngo nzavuga imigabo n'imigambi, ndavuga nti rimwe na rimwe hariho umuntu ugira imigabo myinshi cyane ugasanga arakurusha. Ndavuga nti nzatinda cyane ku migambi, muzamfashe muri iyo migambi. Ngiye kubagezaho ingingo 50 ntazirambura, kubera yuko turahita twihutira kujya mu karere ka Ngoma kugira ngo nibura aho dukererwe gahoro. Ariko icy'ingenzi cya mbere, dushimishijwe cyane no kuba turi kumwe namwe mu gutangira iyi gahunda yo kwiyamamaza. Ntabwo muri inyuma y'u Rwanda, muri mu Rwanda rwiza. Kirehe ntabwo ari kure ya Kigali. Nkaba ngira ngo mbamenyeshe ko tuzagera mu turere twose, hanyuma nimushaka muntume no ku rundi ruhande inyuma y'ishyamba rya Nyungwe nzahagera. Ndabona ari kimwe n'uko nageze hano iburasirazuba, nzagera iburengerazuba kandi nzababasuhuriza. Bimwe mu by'ingenzi rero urumva ko natangiye kubyuzuza. Umuyobozi wegera abaturage atareba abari hariya mu Cyahafi cyangwa i Nyamirambo gusa. Nkaba mbashimira kuba u Rwanda rwa hano i Kirehe rurasa n'urw'i Kigali, rurasa n'urw'i Kigali rwose. Kaburimbo aho iri ntabwo ari kure. Ibijyanye na kaburimbo ntabwo biri mu byo ndi butindeho kuko turazifite, ahubwo uburyo bwo kugabanya gukoresha neza izo kaburimbo, gukoresha neza imihanda muri bubyumvemo. Yego, ubwo murakoze rero. Mu ngingo ya mbere nifuza ko muzantoreraho ni ukureba imyaka 30 turangije, kandi ndetse ubu kwiyamamaza tugutangiye tukiri mu gihe cy'icyunamo cy'iminsi 100. Niyo mpamvu ngira ngo mbere yo kwinjira mu ngingo zitwa imigambi, banze mbasabe. Tuzirikane iminsi 100 u Rwanda rwamaze mu icuraburindi, tunashimire igikorwa cy'ubutabazi, cy'ubutwari, cyo kubohora igihugu cyakozwe n'Inkotanyi. Iyo kitaba, ibyo byose turimo ntacyo byari kuba bimaze. Hari indirimbo njya nkunda kumva buri gihe iyo ndyamye, nkayumvamo ngo "Mwarakoze Inkotanyi". Niba muyizi tuyitere, ubundi dukomeze gahunda, ariko tubanze umunota umwe wonyine wo kubyibuka, kwibuka ibyo bihe no gushima Inkotanyi. Murakoze cyane. Ingingo ya mbere rero nyine izaba iyo gufatanya n'abashakashatsi, tugasesengura, tukareba niba uko inzego zubatswe muri iyi myaka 30 nta zikwiye kugabanywa uburemere, kugira ngo ingengo y'imari itajya iba nini cyane, kuko ingengo y'imari yacu ihora izamuka, izamuka, izamuka. Bimwe mu bizadufasha kuyicunga neza ni ukureba niba nta nzego z'umurengera, nta nzego z'inyongera zagiye zishyirwaho huti huti kubera ibihe byo kurema igihugu bushyashya. Mu buhinzi nzasaba ko uburyo twubaka amazu umunsi ku munsi, twazirikana ko guhinga ari byo by'ingenzi. Ibyo kubwira umuntu ngo ubaka udafite ubushobozi bigasimburwa no kubwira umuntu ngo buretse kubaka, ubanze ugire ubushobozi. Iyo ni politike ndende cyane izatuma ubuhinzi dufite bubona ubutaka igihe kirekire. Ibyo ndiho mbabwira ni ibintu bishobora kudufasha kugira imyaka nka 200 imbere yacu, ubutaka dufite bugingana nk'uko bungana. Ntabwo nshaka kuvuga ngo ubutaka bwarashize, ngo igihugu ni gito, oya. Ndashaka kuvuga ni igihugu dushobora kureba imbere mu myaka 200, dushingiye ku ngamba zo kubaka inzu zigeretse kandi inzu zitondewe, hanyuma ibyangombwa byo gutanga kubaka ibyinshi bikaba ibyo kuvugurura kuruta ibyo gufata ubutaka ushyiraho inzu, ushyiraho inzu. Indi ngingo nababwiye ko ndi bwihute ni kongera ibiribwa ku isahane, duhereye ku mashuri. Niba abana bakomeza gutaha bavuga ngo ntibariye neza, tuzashakira ahantu habiri. Ibiribwa bishobora kuba ari bike, hajyeho za politike zivuga ziti: "Ese Abanyarwanda barya ibiryo bihagije ku isahani?" Ujya muri resitora ukabona basondetse umuntu. Hanyuma tuzanashakira no ku ruhande rwo kumenya niba abacunga ibiribwa batabinyereza. Ariko aho tuzarebera ni gushima k'umunyeshuri ko yariye ku ishuri, nicyo gipimo. Ntazagire undi mwana utaha avuga ko atariye neza. Ikindi ni ukongera umusaruro w'ubworozi. Ndagira ngo ubworozi buzabe bwa mbere dushora ibintu mu mahanga biturutse mu bworozi. Ibyo birashoboka, tugashaka abashoramari bashya bafite ubushobozi. Ubworozi ntabwo dushyiramo imbaraga, n'uduke dufite ibihugu duturanye biradutwara, ugasanga Abanyarwanda bararya ibijumba n'ibishyimbo, ntawuzi inyama. Banyakirehe, murya inyama kangahe mu cyumweru? Gatatu, kabiri, rimwe, nta na rimwe? Uriya mwana ubivuze bitume biri muri gahunda nifuza kuzashyira imbere, Umunyarwanda akamenya icyo ari cyo inyama. Kuvuga ngo ibishyimbo ni inyama turabimenyereye, ariko ntabwo ari byo. Guteza imbere inganda ntoya. Inganda ntoya birakenewe. Habaye inganda nini, ariko n'inganda ntoya zikenewe gutezwa imbere. Turashaka ko umuhinzi ufite urutoki rwe ashobora gukora uruganda rwo gukora urwagwa, tukarusanga muri Hôtel des Mille Collines. Birashoboka, kandi n'inganda nini zigakomeza zigahabwa umwanya, ariko zitambura ubushobozi abaturage, ngo abaturage bakorere inganda nini. Inganda nizishakire imirima, zishakire ibi bikoresho. Urumva ko haba hari impinduka nyinshi zikenewe. Nizeye ko aho ngaho iryo jwi ntawarinyambura. Ku bijyanye n'ubworozi, ubworozi tubwongere, ariko nzanasaba ko dushobora no kujya kuroba. no mu nyanja nini. Ku bijyanye n'uburezi, hari byinshi cyane nifuza, cyane cyane mu mashuri makuru, abanyeshuri bahabwa imyenda bakaba bayicungirwa neza kandi bakayihabwa neza kandi bakayihabwa bose ababishaka. Ntabwo guhabwa umwenda bigomba gutoranyiriza umuntu ngo wenda guha umwenda wo kwiga, wowe sinkuguhe. Hari n'ibindi rero mu mashuri abanza n'ayisumbuye, abana biriya bintu byo kugukorera amakayi urutugu rukavunika bigaragaza ko abarimu batita ku buzima bw'abana. Agomba kujyana ikayi imwe afitiye homework mu rugo, izindi akazisiga ku ishuri. Niba ikigo kidafite ahantu habikwa ibikoresho by'abana, icyo kigo ntibagihe uburenganzira bwo kubaho. Hari kandi mu burezi ni bya bindi nari mvuze byo kurya bakijuta. Niba mugaburira abana ku ishuri, ntibahage. Niba badahaze, nimubireke. Ngiye kujya ku mari, ubukungu n'ubucuruzi. Hari nta hantu hatari umukomisiyoneri hano mu gihugu, ahantu hose, aho ugeze hose arahari. Uwo murimo w'ubukomisiyoneri wica ubucuruzi, ukwiye kugira amategeko awugenga ku buryo uba umurimo nk'iyindi ndetse ugasora. Kongera umubare w'imirimo duhereye kuri uwo w'ubukomisiyoneri, imirimo isoreshwa ni ngombwa. Uburyo bwo gutanga akazi dusondeka abakozi bigahabwa gahunda mu minsi iri imbere muri manda itaha. Burya n'umukozi w'umufundi ni umukozi nk'abandi, nk'ukora muri minisiteri. Abakozi bazaba bareshya kubera ko umurimo uri mu ndangagaciro za leta yacu, za Repubulika y'u Rwanda. Enye, ninde wazimbwira? Enye: umurimo, gukunda igihugu n'ubumwe. Hari n'indangagaciro zitanditse kuri cya kirangantego nk'ubupfura. Hari kandi gutsura ishoramari ry'Abanyafurika mu Rwanda, hakaba gukomeza gutsura ubukerarugendo. Ubukerarugendo hano mu Ntara y'Iburasirazuba burahari buhagije, ariko hari n'agashya nifuza mu bukerarugendo ku musozi wa Crête Zaïre Nil, uba icyerekezo cy'isi yose nk'igishushanya umutima wa Afurika, kuko niho inzuzi nini za Afurika, Zayire cyangwa se Kongo na Nili, zituruka. Kandi burya ba bazungu bose mwabonye baza muri Afurika bakurikiraga inzuzi, nguko uko bageze mu Rwanda. Gukomeza gutsura ishingwa ry'inganda mvamahanga ni ngombwa, kugabanya inyungu z'amabanki, kongerera uruhare abanyamuryango ba za koperative bakagira ijambo mu micungire ya koperative, guhindura ubutaka bw'umuturage bukareka kuba ubukode bukaba umutungo w'umuturage, ndetse bizanatuma awusorera yishimye aho kuwusorera kandi awukodesha. Biri mu byo nifuza ko bizagerwa. Murakoze. Amashyi, mubihe amashyi, mubihe amashyi. Nibyo, kubigeraho biba byatugoye, tubisesengura, tubaza abaturage. Muzongere nanone mubintorere. Mu bubanyi n'amahanga, Abanyarwanda baba mu mahanga n'imikorere ya za ambasade, hari ivugurura rigomba ku buryo ambasade iba urwego rw'ubuyobozi rw'Umunyarwanda uba mu mahanga, n'Abanyarwanda bo mu mahanga bakareka kuba ibipinga, ibigarasha, ibiki, bakagira urwego baganiriramo nk'uko mu Rwanda tuganira. Niyo mpamvu ningera ku itorero ry'igihugu ndi burivugeho no mu mahanga, niryo rizakemura icyo kibazo. Turakomeza, ingamba ni nyinshi, ntayo nsimbuka, ndagerageza, ariko harimo no kuba Afurika ishobora kuzagira umusanzu ukomeye w'u Rwanda muri manda itaha. U Rwanda uko rwakemuye ibibazo rwishakamo ibisubizo, rugafasha na Afurika kwishakamo ibisubizo. Turi Abanyarwanda, turi n'Abanyafurika. Kugira ngo ako kantu tukumve neza, tukabyaza umusaruro. Mureke iyi manda itaha, mumpe umwanya ukomeye, mwashaka mumuwo hejuru, nta muntu nzabangamira. Hari uwavuze ngo umwaka wa 17 ngo sinatsinze Kagame. Oya, ntabwo ngamije gutsinda Kagame, ndashaka gutsinda amatora. Ibyo birumvikana. Burya iyo turi mu kibuga tuba tuzi buri wese ubuhanga bwe. Kongera uruhare rw'u Rwanda mu gushakira umuti ibibazo by'ibindi bihugu bisanzwe biba, bikazakomeza guharanira ko hashyirwaho mu rwego mpuzamahanga gahunda ifasha abatuye isi gusaranganya imiturire, tukaba dutuye ku isi imwe. Gutegura uburyo Abanyafurika bahura bikozwe n'u Rwanda. Noneho reka njye mu buzima. Mu buzima rero hari ingamba nyinshi, kuko uburinganire bwagezweho, umugore yahawe ijambo, ariko haracyari ibibura kugira ngo umuryango nyarwanda ushingire ku mugore n'umwana, cyangwa tuvuge ku mwana na nyina. Ibyo ni ngombwa ko bigerwaho. Kugira umugore minisitiri ntibihagije niba umugore wo mu cyaro wabyaye akaba afite umwana w'amezi 2, umugabo we amuraje ku nkeke, bajya gutandukana umugore akirukanka agasiga umwana. Nta mpamvu n'imwe izabaho yo kugira ngo umwana we munsi y'imyaka 5 atandukanywe na nyina. Hari n'izindi ngamba mujya mwumva ngo imibare y'abana b'abangavu ngo bagize gutya na gutya. Imibare y'abana b'abangavu ntizongera kubaho, tuzajya tumenya imibare y'abagabo babahohoteye. Nta mpamvu yo gushyira stress ku bana b'abangavu ntitubonye imibare y'abagabo baba bafashwe babahohoteye, niyo dukeneye. Burya biraremerera abana b'abakobwa, kandi umwana w'umukobwa nifuza ko igihe cyose bimubayeho akabyara umwana ahita afatwa nk'undi mubyeyi. Za mvugo zose zo kuvuga ngo umuntu yabyariye mu rugo cyangwa yabyaye adakuze, ibyo nta kintu bivuze, aba yabyaye, aba yabaye umubyeyi. Ibyo ni ingamba ndende, harimo n'izatuma nyine n'abana bagira uburyo bwo kuvugirwa mbere y'inkiko zihariye z'abana. Ngiye gukomeza mu bikorwa remezo. Ibikorwa remezo, ingingo nini cyane yo kureba uburyo imihanda yubatse, aho imihanda hose ihurira hagasubirwamo, kuko abayubaka, ababitwubakira aho ngaho iyo bahageze nta kintu na gito batumarira, turabahemba bakigendera. Ndetse amateme nayo barayasondeka, niyo mpamvu ahashobora kujya iteme, ahashobora kujya zebra crossing, ahashobora kujya ihuriro carrefour, zasaba ko byongera kwigwa bushyashya. Biri no mu bizatuma imikoreshereze y'igihe igenda neza. Ngiye kugera ku mutekano n'itangazamakuru. Ni nkaho navuze ko itangazamakuru rizajya muri minisiteri y'umutekano, kuko icya mbere ni amakuru. Abanyamakuru ntibazakomeza gukora umwuga bafitira, bagomba kugira uburyo bw'insimburamubyizi, iba ari abanyamwuga, ku buryo demokarasi ishingira ku makuru atangwa n'abanyamakuru ataguzwe, abanyamakuru bakagurisha ibinyamakuru aho kugurisha amakuru. Ku ngabo z'igihugu naho hari ingamba yo kuvuga ati: ese ni gute abana barangije amashuri yisumbuye batozwa bya gisirikare? Itorero ryonyine ntirihagije, ritageze no kuba bamara n'amezi 6 batozwa igisirikare, bakabona gusubira mu buzima busanzwe, hakavamo abafite noneho umuhamagaro wo kugikomezamo n'abatagikomejemo ariko bakaba aba réservistes. Ubutabera naho hari ingamba. Umurimo n'imibereho y'abaturage, navuze ko umurimo ugomba kujya imbere, imirimo kandi ikiyongera, umushahara ugashingira ku isaha, kandi isaha y'umurimo igihe irangiye umukozi agataha. Ndashaka ko abakoresha barekeraho gukandamiza abakozi ku bijyanye n'amasaha y'akazi. Igihe isaha y'akazi irangiye umukozi agataha, akajya kwita ku rugo rwe. Iyo ni ingingo ikomeye cyane, ikomeye, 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 ikomeye. Nifuza ko Banyakirehe muzanshyigikire, tuyiteze imbere, abakozi bacu guhera ku bato no ku bakuru. U Rwanda rwacu ruzahindura isura, usanga umugabo atashye atabeshya umugore ngo narindi mu nama, akazi karangiye nkomereza mu nama, ayanga kuvuga ko umuyobozi yamuheranye, kugira ngo ejo noneho azahimbe ibindi by'ahandi yanyuze. Murakoze. Hanyuma tugiye nanone kandi gusaba ko mu butegetsi bw'igihugu haba ivugurura ku bijyanye n'uburyo abaturage bahagarariwe n'intumwa za rubanda. Intumwa za rubanda zikaba koko intumwa za rubanda. Murabona mfite amahirwe menshi cyane yo kuba ndiho niyamamaza mu izina rya Mpayimana Filipo, kuko byemewe ku mwanya w'umukuru w'igihugu, ariko abadepite baziyamamaza mu mwanya w'amashyaka, uretse umwe uzaba yigenga. Muzamutore, ndamwamamaje, ndumva ari uburenganzira bwanjye kuko nanjye ndigenga. Umuntu wigenga, burya ubwigenge nta muntu n'umwe utabushaka. Tuzashyigikire ko n'abadepite bacu bazajya biyamamaza mu mazina yabo, tukabatora iwacu muri Kirehe. Twaba tuvuga duti twatoye kanaka, azatuvuganira nk'intumwa y'umuturage. Arakomeza akavuga, agakorera rya shyaka rye, ntibibibuza iyo asubiye kuba umudepite mu nama, ariko iyo ariho yiyamamaza mu baturage, agomba kubabwira ibyo azabakorera n'ibyo azabamarira, nabo bakamenya uwo bazatuma. Bishobora kuba bitumvikana kuko uko tugenda dushyiraho imiyoborere, hariho bimwe bihinduka gahoro n'ibindi bishobora gutinda, ariko nibura bazabishyire ku meza y'ibishobora guhinduka. Ngeze ku ngingo ya 45 muri 50 nabateguriye, akaba nifuza ku bijyanye n'imikino n'urubyiruko ko buri murenge wahabwa ingengo ya siporo, ku buryo nibura buri murenge ugira ibibuga byose by'ubwoko bwose kandi bizima: foot, volley, basket, tennis, rugby, bigahabwa ingengo. Hari rero nanone n'urwego rufasha urubyiruko gushaka imirimo ku rwego rw'umurenge, ku buryo uba umurimo wihariye yo gufasha abaturage gushaka imirimo, ari nayo mirimo bazashingiraho basorera igihugu, kuko nabyo birashoboka ko buri muturage bamenya bati uru rugo rufite ubu bukungu, rwasaruye gutya, rugomba gusora gutya. Udashoboye gusora nibura ashobora gufashwa. Ingingo ya nyuma, umuco n'ubumwe bw'Abanyarwanda. Nifuza ko habaho umuco ukomeye cyane wo gukorera ku gihe, tugakorera ku gihe nta gukererwa. Nzasaba abadamu cyane cyane bagiremo uruhare rukomeye, kuko umugabo bamutumira mu bukwe akabeshya ngo madamu we niwe wamukerereje. Ndabeshya abadamu bacu? Niba atabeshya rero, nimwe muzahererwaho kugira ngo uwo muco tuwushinge mu Rwanda. Bityo amakwe, biriya bintu batubeshya kuri invitation ngo ubukwe buratangira saa 3, ariko buriya baba bazi ko babeshya igihugu cyose, ugasanga ubukwe butangiye saa 6. Iyo hari impamvu birumvikana, ariko iyo wabyanditse uvuga ngo ubukwe buzatangira saa 3 ukabutangiza saa 6, se urumva uba wubaha Abanyarwanda? Isaha izabe indorerwamo yo kubaha mugenzi wawe. Umuco nyarwanda baravuga ngo imfura aho mwasezeraniye iyo uyihatanze urahaborera ukihangana. Uwo tuzawuvugurura kugira ngo imfura ibe ahubwo iyo muhurira ahantu ku isaha mwavuganye, apana kuhaborera. Uboresha undi azajya amenya ko yica umuco mushya w'u Rwanda. Bisaba ingamba zikomeye. Nkaba icyanyuma ndangirijeho ari uruhare nifuza ko u Rwanda rwazagira mu gutsura ukwishyira hamwe kw'Abanyafurika mu rwego bamaze imyaka 200 baganiraho bita panafricanisme. Ni nk'ubumwe nyafurika, aho abakomoka muri Afurika yose bashobora kwiteza imbere bishyize hamwe. Icyananiranye ni ukuba bagira igihugu cyabibafashamo ngo uwo muco nyafurika ube ufite igihugu kiwutsura. U Rwanda nirutabishobora, ruzatanga ubundi buryo bwo kugira ngo kibeho. Nkaba mbashimiye. Izi ngengo, izi ngamba, abazishaka bashobora kuzibona mu ndimi zose, ariko ubu ngarukiye ahangaha mu Kinyarwanda. Nkaba nifuza ko niba hari abafite ibibazo. Cyangwa hari abavuga bati: "Tuzagutora ari uko utugiriye gutya na gutya, mumbaze numve niba nzabishobora." Ibyo nemera ndabyemera. Murakoze.